yo bashyizemo nyuma umwe mukuru mwiza umugore byose birimo nyine harimo ikiganiro ariko reka mbigire mu hano ndabifite ubayiza bagiye guhatana hano ndabifite ari ubwo ntibigoye kumubona ariko yaboneka iki ariko se gazo barahari beza cyane n'amakuru mwiza umugore barahari barahari babiri bahari usese bashakire bashakire muri Rigoga na Ida Delight nubundi nibo bari na vuga impamvu yabyo ndavuga ni Rigoga Ruth Rigoga barimo Rigoga je Rigoga Ruth Adelaide Clarisse ariko noneho ikintu Ida barusha bose ikinagihagararaho rwose atagira oya suko mukorana ntazi umubare bareba imikino myinshi ya shampiyona y'u Rwanda nanjye ndabizi ndagira ngo nguhamirize ko mu bakobwa b'u Rwanda bari umupira nta ntabwo ari uko akora hano nta muntu n'umwe urusha Ida kureba matchi zo mu Rwanda nta muntu umwe kuva Ida yagera yimenyerezo tinya ko Ida matchi ya Bugesera namuhaza ujya kubona ukabona Ida ari kuri stade arimo gusinyisha wajya kubona hari na matchi tutamupanga hari matchi namupanga hari matchi namupangira zo kujya kuri tele ariko nkajya kubona nkabona ariyo nkabona Ida musanze kuri tele hibaza uyu mukobwa bite saa saba za matchi zabaga ziriho wajya kubona ukabona kuri gorira namuhazi arahari Rigoga kaba nawe azamo kubera ko hari matchi yogeza ariko nawe matchi atogeje ntabwo umubona ntabwo uca hirya yita Imana nta kubebesa karamama no mubyeyi yaramaze iminsi mu kiruhuko cyo kugira kiruhuko akubabariye cyane urumva wikwirwa ujya kure niba mushaka umuntu report ngura matchi nyinshi ni Ida niyo mushaka ko tuzatubasesengura kuri zimwe mujye muterura mujye muyazana tuyashyira hanga bose tubage nta kinyi kazungu ngo arahuranye niyo muterura ngo bigeza kuri ingingo ngo arahuranye cyane kuko hari ukuntu ugenda ukwepa noneho ugasanga birateze ikibazo birateze n'urucabana ni Rigoga ariko Ida araza imbere kubera ko Rigoga match atogeje ntabwo aza umubona Nyamirambo ntabwo bishoboka niba ariko ageze na Titika Ishema nizo match uri bubabone uza kazi niba atari bwo ageze ibindi byiciro bituma abanyamakuru b'abagabo mbakubwire nabo b'abagabo nabo bose barimo barimo kubita kazungu nizere ko arimo kazungu ntarimo yesinde ba champion nawe nturimo nakanyizo ntarimo nyire bagace ariko giye banshyizemo ariko antarimo anta nta urimo aho ni wabivangire waretse nk'abasoma oya basomye basomye antare ya matchi zose kubera kuno gorira ya kinyi saa munani na Bugesera ngo gitanduga abagabo nta kintu mvuga habaho ni bande nabasome mbasome se Sam Karenzi genda avuga bo mama Fine FM Sam Karenzi Fine FM Riga ni Rugaju RBA yego uko ndi gusoma uko bakurikira yego Efuremu Kayiranga Ishusho Yego Claude Hitimana Radio DC Yego Axel Rugangura RBA Yego Emeni Ibizi Fine FM Yego Thierry Kayishema RBA Jarik Imfura Yacu BNB Kigali Basubiremo genda uvuga umwe umwe babiri bane reka nkwere batatu banje ntuvuge ngo wambere ni batatu batatu duhurira kuri tele nta marangamutima bazashake mu umwe muri abo batatu bafate Claude Hitimana ubwo se uko mukora neza ndakubeshyera iki ubu se ko ntivuze uwa kabiri yitwa Kayiranga Ephrem uwa gatatu yitwa Imfura Yacu Jarik for me mushakire muri abo ngabo Axel areba match anta n'abandi barazireba kureba shampiyona yo mu Rwanda tandukanye gusesengura kuri mikoro kureba shampiyona yo mu Rwanda Jarik ntareba match Ziba Jarik ntareba match abantu bakurikirana abana kanareporting kuri shampiyona bazikurikira ariko arazireba rukasa areba match oya nibishake babe bane na Rugangura Axel arareba tujya kubindi byiciro kuko Axel niyo atogeje oya kwanza reka tureke guca hirya kazungu abo banyamakuru b'abagabo bazicare basesengure uwo bashimye ari uwo ariko nzi ko hari abo ntiyakwirwa njya mu mazina anyway badakandagira kuri tele cyane ubabona ushaka kubona nka nyuma y'amezi abiri bakandagiye kuri tele cyane niba ba
Begani, dorokono bazi, dorokono jari kina rugamu. None, kazungu na urimu. Dorokono sinimu. Kireva, semaji la dunia. Oya, tanukajua kuri mikorano, nijua kukura mash. Niyala mfuzangu wa kiseru rugangura, ukombiza rushajari kikura mash. Eee. Chani. Na honi sawa. Kukua singoma kuyojiza mash. Hmm. Niya tojeja razi. Aba hali. Dukomeze yetima, dukomeze. Hanyuma ibindi byiciro hari umuntu umbwiye ngo gadi ngo yatsinzwe ibitego 24 ikomereze nye fite imibare kabisa bama ifati izo mu ikipe ntabwo yimuva muri ikipe ntabwo ari ku ruhande se yirise komise nyibura igiye hehera sorry gato oya nabonye abantu bandika ngo Karugenge Karugenge ntabwo akireba amacha asigaye ibera muri volley na basket Yes. Eh bindabizi cyane. Erega abantu bahuriye kuri internet ndabazi bose. Ahubwo arundi mukobwa ureba match wo kuri Samira. Samira wo kuri Fine Fine. Agere ba match. Yego, Samira yagombaga kuza. Bra Samira yagombaga kuza. Ibiganiro. Bazahimana ikiganiro cya radio. Mhm, hare. Mhm. Urubuga rw'imikino. Arabiyeshye. Mhm. Ten Sports urukiko. Hano. Urukiko rw'ubujurire. Sports Plateau. Nushaka ibiganiro bindi. Ibyo ariko ni sawa BNB ariko ibyo ngibyo ni sawa rwose icyo bazaza icyo bazahitamo nta kibazo ibine icyo bazahitamo nta kibazo rwose nta kuri byo abanyamakuru ari benshiza ukiba kuki batatarije abane batandatu ase abanyamakuru babiri bane batandatu umunane abanyamakuru ni benshi bakaba ari bane ibiganiro ni bine bakaba ari bane ibiganiro ikiganiro cya televiziyo cy'umwaka Kick Off RBA Venture Sport isibo Zoom Sports TV 10 iSports ishushu byo bazatoranya mu kibazahemba cya sport nta kibazo byo byo ni biganiro nta kibazo ikinyamakuru cyandika cy'umwaka igihe inyarwanda The New Times Isimbi Rwanda Magazine nchimpaka se subiramo mitenye nchimpaka igihe inyarwanda inyarwanda The New Times Isimbi Rwanda Magazine amafoto 700 ibinyamakuru bibiri byandika kuri championat y'u Rwanda kuri championat y'u Rwanda ni gihe ni nyarwanda Rwanda magazine n'iyandika ni nabo wowe uvuga amafoto nuvuga amafoto sava ariko inkuru zijyanye na championat y'u Rwanda igihe inyarwanda barakoze no sezo ariko si byo gusa barakoze ari umuvandimwe yibera mu bintu by'amakuru ngo harabanye makuru ba sport ndusha kureba game nkora politique ahita seka ntabwo abenshi ariko arusha kureba match muba bantu basibashizemo arambiye ati ntumvuga ariko mwendaza kumubabwira ariko tujya duhurira kuri match rimwe na rimwe nawe ntabwo ndamutekereje niyo mpamvu twagarukiye ku banyamakuru bane twagarukiye kuri bane gushaka mu mwe kazo niba bakoze nominations reka abantu bazatore anyway uburyo ngo bazatanga kino gihembo hari abantu ngo bazatorera kuri social media za Gorilla Games na website abakagira 20% none hakaba hari na team pano ni team yindi iri technical izicara ifite 80% none bagatoranyamo ibi byose si abanyamakuru gusa n'ahandi hose n'ahandi hose anta hanyuma by'igitego nibyo ntavuze ariko by'igitego cyo kubera ko tutarabizi byose umuntu ukuri cya championat hari icyo ushobora kubona ukumva urakize n'ese ubu igitego Arsenal yatsindiye ngo abantukize kizima cyane yarabye umuzamu bya bindi bisa yo kubitiye kure kabisa inyuma ukamureba uko ahagaze ukamureba uko murenzi yego gishobora kuba cyambere icyo kindi ari sport kina namuhaze n'icyo kindi igitego wa mupeti wo muri Daniel yatsinze Marine. Kira adresse. Ya shot rikomeye teye. Yasanzwe ya Ibaro yaje gutya inyuma ya box akari. Hari kindi ngo Jaren yatsinze APR. Nacyo ngo ni kizi. Sinkizi. Ya cyane uhari. Wa muri Marine. Muri Marine. Eh Jaren ngo yatsinze igitego giteye ubwoba. Ntabwo nakibonjeho. Bibishu ati ko nta mufana bashyizemo. Kayisa na Bibicu. Numbe savuga ko ngo bafite muri mu ngo kubera ko ari ntangiriro ntago ngo bari gushyiramo mufana ko bigoye. Kumutoranya ntibigoye. Ariko ni nabo bagomba kubibuka ariko nabo bagomba kumushyiramo bagombaga kumufana mwiza wose babyiza bagombaga kubibuka ubwo ayo bavuze ngo zahimba ko 15 ibirori bizabera muri 15 zo kwangaya zo kunguka muri Serena Hotel bazatumiramo abantu benshi ariko n'abanyamakuru ba sport benshi aho ni sawa
abakanyizo na babiganiro urumva namwe kazungu bashobora kuzabatumira sehe nari ne kugira gute muri gara nyine muri bihemba eh bagiye kubihemba turahari kabisa muri serene nari ne kanze ngira tuzaje tuzaje kubimena hamaze bya hitimana cyane pe hitimana tuzaje kugira hitimana oya ngese n'iryo zatorwa abanyamakuru nanganyiro zaba umunyamakuru mwiza cyangwa ahubwo niba ndi ndobe gusa ngenda bisabira kandi ibaze ari hitimana na tennis sports n'urukiko nazumurega ntuyibagirwe oya aho ngaho rega harimo bitatu harimo bitatu binabugiye harimo bitatu harimo makaruhuko si bine batoye ariko ni bitatu ni bitatu rwose narinje kubivuga nanjye ni bitatu rwose nabaye nk'umuntu ni rutatu ni rucabana ni bitatu sense ikintu cyane ntabwo ufata premier league ngo uyuze na champion w'u Rwanda bitanduka bibyo biratandukanye ni radio Rwanda biratandukanye ubujurire na urukiko original nituvuga ngo ni burayi ubwo tuba tuzodushaka igisubizo muri ibyo biganiro nta kuri imboga radio Rwanda ikiganiro cya radio dis ni ikiganiro cya fine fm uzi surucabana hitima sinzi ubyo byandenzeho kandi navuze ni sinkwepera ikintu cyo ndashaka kuba ikintu cyose muzi ko wahoranyije cyane yahoranyije cyane ngo bakuba mfite target na usha nuko turi abasa uri mu dawusha nuko turi abasangira nyine uvanga premier league na rwanda premier league no no english premier league na rwanda premier league reka namamaze ibindi muri nominations ntabwo abantu bose nyine twahuza ntabwo burayi bwubatswe umunsi umwe haji rwose twamushimira ko yagize igitekerezo kandi mwibuka ko yanabitangiyemo hagati muri sezo bitunguranye kandi numvise ejo yashaka gutobora ngo atubwire ariko aratubwiye ati umwaka utaha ariko bo ntibakeneye ikipe ngari niba umbwira ngo ikipe urabona no guhemba miliyoni ijana ariko ukeneye kuba na ofisi nayo iremereye oya nicyo bakanyuzo n'abandi bakeneye kuba bahari hariya uzi ofisi yabo ahanabonye bakorera ni heza angaje abantu benshi igihe ntibishaka kuko namwe murasaba kujya kuri tere ubutaha byari bigoranye kuko ariko ubutaha utazaterura amazina kubera ko mutagiye kubivuga uzi ikintu mbonye kibamo uzi ikintu nabonyemo kibamo kosa ntazi urugero rw'akanyizo uzi ikintu nabonye akanyizo ashobora kuba ari haraho gusi ari haraho julius ari bakeneye kuba bafite abakozi benshi uzi ikintu maze kubona hitima nta santime rwanda premier league niba mbyibutse neza abantu numvise bashobora kuba babarizwa muri aka kanama gakora selection hashobora kuba harimo julius nk'umukozi birumvikana wabo gusi njya numva bavuga ko nakwizigira ashobora kuba arimo n'abandi ndagira ngo nkubwire ko muri abo bantu babiri mvuze n'abandi ntaramenya umuntu ujya kuri tere n'umwe yitwa julius abandi ntibajya kuri tere y'umupira ni gute utora abantu kandi utajya kuri tere nshimire julius amuha igitego cya jarene yari ikigwaye urumva hitima urumva akazi ikibazo cyabaye n'ikihe hitima si ikibazo cyo kuvuga ngo kuki batashyize mu nande nta muntu ufitiye jaruzi undi nta n'ufite ikibazo rwose ni mwiza ariko ikibazo ni iki abahisemo abo bantu ntibajya kuri tere kazungu ari ku rwego rwo kugira jaruzi cyangwa wowe nibyo ntangira kubwiwe ibyo ngibyo nta kibazo ariko ikibazo ni iki abantu bahisemo abo bantu bajyaho impamvu habuzemo ni muhawe na yogati ni uko abantu batajya kuri tere ngo bamurebe impamvu bafata umukinnyi wa mukura sebwato babonye ibitego bibiri yatsinze babyumva mu matwi ariko ntibazi izindi maci sebwato ariko kuri lofti urambabarira cyane kuri lofti impamvu muhawe na yogade muriho rwose anta kuri muhawe nayo turabyumvikana ariko kuri lofti mu banyamakuru batotoye mu banyamakuru batotoye shampiyona irimo imikino mirongo itatu si mirongo itatu ushobora kuba narebyemo imikino makumyabiri n'itanu iyo ntarebye ari itanu makumyabiri n'itanu ariko nzi ko harimo abatararebye na maci eshanu barakoze ishyano bararebye maci ziri ndabazi n'ikimenyimenyi hari abo ushobora kubwira ngo bakubwire abakinnyi babiri muri muhazi ntayagire n'umwe akubwira birebera maci bimerebe ariko si ikibazo cy'abanyamakuru ba selekisiyo uya nta kibazo rwose nta n'ikibazo dufite rwose ni byiza ahubwo ababanumye kubera ko mutajya kuri tere niba nkubwira ngo njye kujya kuri tere nkabona ida ubwo namubonye kayiranga efuremu ntakora kuri ku ishusho hari ubwo dukorana oya ariko efuremu ajya areba maci kubona rugangura akiseri rugangura akiseri ukubita ijisho uri mu bugesera muri sitade uri kora maci ya bugesera iburyo ugahita ubona rugangura akiseri arahicaye ariko hari abandi bose bireba azabeshywa n'uko umuntu bamuha ifoto uri kuri sitade nyohereza ifoto mpositingi ngo kanyuzo arahari tandukanya kuba baguha ifoto cyangwa mfatira akavido tujye transferi tujye muri transferi kazungu wabonye ko yuvenali kiyovu yamwambuye ngo ubunyamuryango